Ese bihozagara amaranga mutima yafite bose n'umwanya wawe niba uceceka niba useka niba ugagara icyo ukora ni wowe ka twese dutuze tumve icyo agiye gukora twaherewe muri Kristo n'izi duha n'ibindi byose yaduhaye Yesu izaburite kumuduhana n'ibindi byose reka na Esther na wavuga ikiri ku mutima Imana ibaho umugisha urakoze kunkunda Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Warakoze kunkunda ukambera umwizerwa. Warakoze kunyubaha no kunyubahisha. Warakoze kumbera inshuti magara nziza. Nzagukunda, nzakubaha, nzakugandukira, nzakubera umwizerwa, nzakubera umunyakuri. Nzakubera umugore w'isezerano wifuza. Ndagukunda kandi nzagukunda. Imana izabafasha. Yes, hallelujah. Nzakubera umunyakuri. Nzakubera umugore w'isezerano wifuza. Ndagukunda kandi nzagukunda. Imana izabafasha. Yes, hallelujah. Bazamubera umwizerwa iryo rirahangisha. Gose Imana izabigufashemo. Kugira ngo bizarusheho kugenda neza. Reka nsabe ibihozagara na Esther batambuke hano. Onye imyaka yuzuye yakoreye, reka twongere Imana amashimenshi. Hanyuma reka parafashe ibihozagara indahiro, hanyuma arahire. Jewe bihozagara Charles nemeye imbere y'Imana gushakana na Gasigwa Esther mubera umugabo no kubana nawe akaramata nk'umubiri umwe nzamukunda nk'umubiri wanjye mu bitekerezo mu marangamutima no mu mwuka nzamukomeza mu bihe bibi mube hafi mu bibazo mubabarire nacumura nzamubaha mutega amatwi tuzafatanya mu migambi yo kubaka urugo rwacu ndahamya ko nta kizadutandukanya na kimwe haba mu byago indwara inzara n'imibereho mibi nibibaho nzabyihanganira keretse urupfu rwonyine ari rwo ruzadutandukanya Imana izabimfashe. Reka twongere Imana amashi menshi. Hallelujah. Hanyuma Marena afashe mire Esther nawe kugira ngo aze kurahira iyo ndahiro.
Rudasigwa Esther. Ngerejwe mama. Neme imbere y'Imana gushakana na Bihoza Gara Charles. Mubera umugore no kubana na bakaramata nk'umubiri umwe. Nzamukunda nk'umubiri wanje mu bitekerezo, mu maranga mutima no mu mwuka. Nzamukomeza mu bihe bibi, mube hafi mu bibazo, mubabarire nacumura. Nzamwubaha, mutega amatwi, tuzafatanya mu migambi yo kubaka urugo rwacu. Ndahamya ko nta kizadutandukanya na kimwe, haba mu byago, indwara, inzara n'imibereho mibi n'ibibaho, nzabyihanganira. Keretse urupfu rwonyine arwo ruzadutandukanya. Imana izabifasha. Reka dukomere Imana amashyi. Muri ihanganira ijwi ry'umugeni, umugeni agomba kuvuga buhoro. Imana iguha umugisha. Hanyuma reka bambe impeta. Ibyo yakoze wagendanye natwe ubiye byari bikomeye. Haleluya, haleluya. Wasigaje inama zacu zikomereza ku rutare. Wagendanye natwe ubiye byari bikomeye. Wasigaje inama zacu.
murakoze murakoze turi buhure mu kanya muri reception kubera amasaha murabona amasaha yadusize tuvuge ngo amen cyatumye mubona n'ubutuba nk'abaramburaho bukeya pare na marene nabo ngomeye urahabaye urakomeye muzamure ibiganza duhe imana icubahiro ntabwo ari yo musi waduhagaritse muzamure ibiganza tubanze duhe imana icubahiro impande zose haleluya haleluya curanga umukunga yihuta niko kwiza izindi tuzazikomereza hejo mu materaniro Zamuka Yawe uimidiwe Waminifu wako umejulikana Kwa mataifa yote ya ulimwengu Yawe Yawe, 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 yawe Waminifu wako Madari nina kupenda Jina lako mukombozi nina kuinua Umefuta jina langu kwenye laana Umefuta jina langu kwenye ukomo Majina yote mazuri ni yako baba Unaitwa Jehova jire nina kupenda Unaitwa Jehova nisi bendera yangu Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi Kama si wewe Yesu ningeenda wapi Kama si wewe Yesu ningeitwa nani Asante, asante Bwana Yesu kwa ukombozi Asante, asante Bwana Yesu kwa ukombozi Asante, asante Bwana Yesu Nasema asante Bwana Asante Bwana Asante Yesu Asante Bwana Asante Asante Bwana Yesu Thank you.
musubire mu ntebe mwese mwese imana ishimwe cyane nimba twese turahatwishimiye buno bukwe tuzamura ibiganza dupepe yane mu izina rya Yesu yeme tuzamura ibiganza mu izina rya Yesu hariya hirya tuzamura ibiganza katika upendo sema haleluya yes amen nakiriye abavandimwe bashe kumbeking imana bahumbugisha reka konfingwa zamuke muri haleluya Charles bihozagara umuntu wese uri hano agomba kunezerwa dukomere imana amashe kubwira niba hari ikimana yavuze ku buzima bwawe hagarara ku musozi n'ukurizo bishitsa ipfa kuba iyo yabivuze ihora ariyo kwizerwa ishobora kwivuguruza n'ukurizo zamura ibiganza hejuru muhumure muhumure dufite imana ikomeye idashobora kwirengagiza n'amarira dukomere imana amashyi twivugiriza n'impundu cyane ako niko nari numvishe ni sawa nako nari mpawe numva ni sawa kabisa ibihe ndi byashobora gukuraho icyo mukomere imana amashyi ibizima n'iherezo bihagaze n'itangiriro mukomere imana amashyi abo ku mukobwa n'abo ku muhungu zamuka iyo yindi hanyuma dusirimbe tu tango mwana reka dusirimbe nyene ducurangira igisirimba tuvuge ngo Yesu arakora dushimira Imana ikoreye bihozagara ubuke bwiza umufasha we na Esther muri beza kabisa muzobyare mwororoke nanje ndacyari musha Imana iracyari wanje uyu munsi rarari wawe Arute gushima Nige wa uni Nige wa uni Wahoraga Wahoragi Mbere Nusuye Nusuye Amarira Arute gushima